Yora. Neza si musare. Ashari mwiza. Nabyishimiye kuba nawe. Ku buzima bwacu, ku buzima bwacu mwa Tumeze kuva wa munsi byaranze n'izindi. Ahubwo se nuko mubigenza. Niko endayira byaranze byaragumye birajugumiranye nawe. Wabyumva. Byarajugumiye ntabwo ari kubinkora mani. Bari ubuki. Aryita ubuki wa kintu. Niwe siwe. Hano twajyaga ni hano cyangwa turi kuyoba? Ni hano hoteli Inganji. Uzi ukuntu bakira abantu neza. Nyine jya ungenza gake na no kwa muvure wa mugabo. Ngiyi hoteli ntabwo ariyo wantumirijemo. Ni no muri weekend mani. Wafunze imodoka? Shofe, kankubwo waparitse imodoka nabi. Ntabwo arangiye navuze. Ni mu hano Inganji. Ushinzwe gutwara abantu ntabwo ushinzwe gutwara z'abana. Abo ni kamwe. Serve. Uyashinzwe gutwara imodoka ntabwo ashinzwe gutwara abandi. Nyine twabyumvise. Nese ubu niho. Barumani mucoma mube hafi. Oh yes. Oh yes. Are. Niko sha. Undi buri gihe ugenda wamaze iki? Ngatangereze mbere mu. Buri gihe ugenda wamaze iki? Buri munsi buri munsi. Buri gihe ahantu muri n'abana bato ubundi inyuma. Twagiye muri piscine usangayo. Ahantu hose mwene ubundi bumbaza icyo wagisaza. Ahantu hose ugenda bite byawe. Uze kureba nawe. Ariko ureba nawe deni muri masa. Undeba nawe ikibazo cyawe. Uri kundashara wanyana bigute? Ariko ahantu nzi. Ndakubaza. Ahantu nzi. Isomere mwana. Iyo ntebe wicayeho. Iyo ntebe wicaye. Iya kawe ntabwo ari iwawe si. Kivipi. Cyakora genda. Zembe ko yigize intare wa? Iki? Ko yigize intare bimeze bite wowe? Wicaye ku ntebe yanjye. Reka nze nkwereke ibyo ngo bituze. We muze vipi bimeze bite? Ku kirahure mu gisaza iki gisanda baracyo cyaya. Iki baguruka nze muze. Ariko uri kuryara mu bikeye. Iyo ushaje ushaje. Vipi muze? Niyo ugenda ubyumva ntuzarya namenye ifite. Muze namenye ifite yo kuryana. Byara ahantu nzi ho. Uzajya icyumba wananiwe gukora akazi mu buriri reka abana bagukorane. Se ubundi muze reka mbabwire. Ubundi mba mugende ikindi kintu uzongera kutuma. Tugende wa. Cyaramukinga. Imbesire. Idiyoka. Barazisize. Telefone marete. Ariko se ubundi bacyatsa bati kiratsa. Ariko ubu bazampa ngahera. Ariko buriya baruma ni ntabizi. Baruma! Barumani! Endasha!